Jewe rero ntabwo twahita dukora gutya. Yego mama, kado mujyane sha kutari kugera. Mujyane kado, mufate ukuboko mugende. Basunika amapine n'amapine agende. Sasa yawe uri buhagendere uri bubone uko ingana. Akoze ntabwo wakwigisha. Ukwerekera iyi kaburimbo ujya kureba hano mu muhanda birasekeje kuzana ntabwo wabyiga. Ubona umugabo w'ibiro 6 aturwa n'inkweto rwose ni ikibazo. Umuntu yambara inkweto agatambuka akikubita hasi afite inkweto. Umuntu ategekwa n'inkweto ibyo mboneye mu muhanda. Aguye n'inkweto ko yabaye akandagiraga mu bishishwa by'imineke. Kabanza afata amafoto. Izi nkweto 120,000. Ebyiri si wayibona amapine ya 90 yize. Iyo ni shyashya. Ushaka kereka yize agapirate ka. Agapirate kagura 70 na 80 karimo n'amapine. Bambuka. Isaha 9 zirageze mwana. Ahubwo so bari gusimbuka. Abantu babyibagiwe. Nta nimwe bari gusiga. Bari gusiga cyokora ya teteri. Rwose. Wowe none kumera nk'igikenyeri nk'ikibondobondo. Hari isanduka ihora ibaye. Ugenda nyikura bagutekamo tuntu rero. Nishimye cyane. Gusa niwasura. Hafi aho ngaho direct. Ushobora ntabwo tujyane. Iyi ngiyi iyo ikubise hasi ihita unapfa. Nimbe na moto wenda urazanzamuka. Iyi ngiyi Kabanza gata ubwonko bwawe. Mpamvu ubonye no guhaguruka bitari byamunaniye. Ikibazo arabura umwanya wakandagira aho bacururiza imineke nako. Ubu imitsi y'akabuni imeze gutya ngo do. Yigutuye natwe se ubona ngo ndayizi. Yigutuye igutera ubwoba, nubwo waba uyizi uhita usa nk'umuntu yibagiwe, waba uri ku rugendo ukumva watega, kubera iragutura ikaguhabya bye. Ni ukuri kumana baramugonga ukuntu twamukundaga igendeye ntabwo twumva. Abahungu bagiye gukwikira barashoye Nyagatare. Ahantu hazamuka se nabwo uba uri gukora mu Tuba tugenda bye. Ariko agwa kwikubita hasi Ubu kuva ngaho ujya Nyagatare wakoresha iminota ingahe? Nayo. Nta minota mbaye na moto wakoresha 40. Ntabwo 40 yanjye. Naze tuza ko nta saha twakoresheje hano. Muva he? Cyabayaga. Nese uwo nk'amaguru wamusiga mwiruka. Akabura cyabayaga hariyo nk'abantu nk'icumi bazifite. Igare si igare yasigwa amaguru we wenda. W'amaguru. Amaguru yasiga igare. Ari ahantu heza hari sigasiga. Reba ukuntu ayambara nta kintu. Ariko wagendana na moto ugiye uyifasheho. Niyo wafata umuvuduko ungana. Wese ubona ko arimo kwambara none se arazigendera iwabo, arazigendeshereza iwabo, iwabo habaye umuhanda w'izi nkweto. Ngo no mu gitaka bigenda. Urebe usanga abakwambike nawe. Amasiganwa y'izi nkweto niyo aba akazi. Umutipe amasiganwa yaje. Umutipe arakudepasa afite indege. Mani yadepashe imodoka ngira ngo agiye kugwa. Hari ibintu biri no mu byatumye umuntu adakorera amafaranga. Cyane ibi nabyo bya Irasubiza we! Sinumva ari ugukura ibirenge. Irasubiza we!